abapasteri nabo barakamije nyine nawe kabimenye abapasteri harayenye ntago ugi babona sabari bavuga ngo mwijuru muri mukazi mwijuru sarahaze uretse kuwumva bavuganye ngo ni imana ngimweretse umugore mwiza man reka ngubwize ukuri ngimweretse ko azarongora umugore wa siyanga urabyemera ko bera ryo binyemeza k'Imana ibaho ibaze k'Imana Imana iba ari nk'umuntu ikagibeshyerwa ibintu nkabiriya byose yagerwa iha inyomoza abantu yagijya muri libo ngo ikirego cy'uyu mukobwa wabyanye na Bruce bivuga ko yabyanye na Bruce Melody cyahinduye isura mbere byafashe indi ntero umva nyine impamvu ngo byahinduye isura mbere yajyaga avugwa muri showbiz hagati Bruce Melody n'umwe babyaranye none urumva bakigoretse uyu munsi cyaje ari nk'aho ari umwana none uje kuregera indezo kuko mbere kuvuga ngo ahagarariwe na Gasaro Gasaro ari wenyine Gasaro ni wenyine bivuga ngo umwana waje ameze nk'aho ari none waje mu nshingano zo kwaka indezo kuri papa we wamubyari kutagira ikintu amufasha aho rero ikintu bitabisobanura ni iki none iyo renoze usomye ije kurangira ivuga ngo nutabishyira mu nshingano nk'umubyeyi hazitabazwa izindi mbaraga kuvuga ngo rero ubu ngubaho dosiye igeze nge ndumva bisa nk'aho bisa bitanga konkrizie irangiye niba koko Bruce Melody mu myaka 9 umwana amaze avutse ataramufasha na rimwe nkuko yabivuze ati mama we niwe wirya kimara abantu bari muri imihanda badati ibiceri nimuhumure namwe amakese yanyu ariye bazayubura reka hari igihe muzamara gufatisha ngo ahita azavuga ati umwana kaza umwana bakamuzana n'umwavuka icyo nzi none senge mbavuge none abantu benshi barerera za mayobozo mu mihanda nka mutabizi ugasanga umugore wa cyangwa umuntu mukundana bamukoze makazi ariko umwana araza muramurerana akota bizikare kandi uwo muntu ko nakintu yifitiye ugatunga umugore shazi nyina azise w'umwana uko amufunikira ukagura bidugagura pampa byose sasa buriya ngo ariko sitakora mu biryogo wateye umukobwa wo mu biryogo ine ntago wayihakana mwana wanjye umwana uzi ngo uzana ngo bazana karakara kagahinja bakakaza bakagereza mama wahara n'abakobwa baramuherekanya mu biganza iyo atari uwe barakwa ati vana amabere yanyoka urumva gatati jyanashe baravuga ati mureke tuzamwirerera buriya ngo ntibabaryoga bati oya yahise abwira ati tokakora wagicucu umwana ni uwacu ntuzanye kuyakana umwana kwakubwo yaramaze kundi imimenyetso buriya ngo uzikena ababyeyi bazi kureberaho umwana ko yaba ari afitanye isano n'umuhungu we n'urugero insina z'amatwi aha bora bahita ngo mu nsina z'amatwi Yes, reka nangire mbasuzanze mbifurize gukomeza kubwa neza mu muri mudukurikirana umunsi ku munsi ndetse mbabwira ngo dukomeze twiragize Imana dusenge cyane kubera ko Imana niyo dushoboza kuba tukiriho Imana niyo mugenga wa byose mbona kugira ngo mukore subscribe muri benshi kugira ngo amakuru tubagezaho nazajye abacika imbere yanjye muri kureba dufite umujene rwose mwiza wagasatsi ka ordinaire wambaye neza rwose ishati ya made in Rwanda iriho akaba yambaye impeta niba ari za mpeta zisanzwe z'abasirimu cyangwa zimwe z'abastari simbizi akaba yambaye n'agasheni keza hakunya mbona n'abakobwa batwambara araza kudusobanurira itandukaniro hagati y'impeta niye n'agasheni yambaye ku kaboko haso ntago ari ngombwa kizijya umeze neza fresh banyita kizigenza wihaye kandi byaje gucama nayo nanjye mvuga ngo impeta wambaye koko ni impeta zimwe zisanga wenda z'aba celebrity cyangwa se z'abastari cyangwa bifite ubundi busobanuro Yesu ati wabimenye ubundi muri bibiliya Yesu yaratwikaga wamubazaga ikibazo aho yagusobanura ati ibyo bivuze nibyo byo ubwo rero ibyo bivuze nibyo byo ibiri byo nibi nibyo abaserebe ibi ngibi tubyambara turi kuri kamera basi si ubibona nayo koko Nena amafaranga ariko atari menshi ariko atari namacye. Kugira ngo umuntu abasa neza tu. Nchatse gusura inyuma muri background cyangwa se mu mateka
witwa Kizigenza tumuzi mu mafilimi atandukanye aho benshi bagiye bamubona ku ma YouTube channel none atandukanye avuga ku mafilimi avuga ari kigano yigeze gukora kwa Murinda Habirene afagaragaza ubugambanyi yakorewe niba baraje kwiyuka byari bikwiriye ko bigaruka kwese oya ntuba tugarutse ntuba turite uno dusigisige filime byaje kugenda gutse reka mbanze gukosora kuno rutangira uvuga ntabwo ari wamenyekanye muri filime buriya rega mwana tuba mu buzima butandukanye abantu bose nagarwa ngo nabana bakora amafilime gusa hari step ugeramo bikaba ngo wakwenda shifting ukaba ugiye mu kintu ariko utakivuyemo ngiye ntanze amakuri yuko ntago filime nazivuye kuko n'ubuvuba ngangiye gusora indi filime ahubwo hari ukuntu ubuzima bugushifting cyane ngewe ikintu cyanankumye mu nkokora ikinyarwanda kiratwika ikintu cyankumye mu nkokora ni covid buriya filime ntago ari nk'abantu n'ibiganiro nk'uko dukora ibiganiro filime ni budget ni ibintu bisaba amafaranga hako ni nabyo ni budget uvuga ngo ni zero ngo ni zero oya nyine oya nago navuze ngo ni zero fra ariko nyine par rapport ya filime itwara budget nyinshi cyane yego ni ikintu rwo gisaba kugikora wagiteguye ntago rwa ngo ni ikintu byuka mu gitondo ngo ubyo mu gitondo ngo guhita nkora filime niba rero ngewe narakoze filime ikaba nziza ikagaragara neza ntago nifuza gukora imbi kuri yo ahubwo wifuza gukora inziza kurushaho niyo mpamvu rero bisaba ko buri gihe utegura ngere cyankumye mu nkokora kirazwi cyo ntago ari ngombwa ko nyivuga ko cyo nibyo ubuzima busanzwe bwanjye ubundi ubwo nyine ese kizige icyo nshaka kubaza muri iminsi hari saga yigeze kuza ivuga yuko ngo n'abakoresha cyangwa se abakora casting mu mafilime ngo y'abanyarwanda ni bamwe mu bantu ngo bashobora kuzagarukwaho n'icyaha cyo kuba ngo bakaruswa ngo ishingiye ku gitsina wewe uruswa yigeze uyibona muri bino bintu bya filime cyangwa se bya casting byo mu Rwanda hari ibyo wabuzimo irahaba ibaho uzi impamvu ngiye nemera kibaho yego abenshi bafatirwa mana iyo umuntu ashaka kujya muri filime reka ngiye ubwo ndavuga muri kariyeri y'ibintu nzwimo cyangwa se ngiye namenyekanyemo sindi bwipasi ibyo ntazi hari abantu benshi iyo umuntu ashaka ikintu kukijyamo cyane ndatubwira ngo kugitsina gore kuko ngiye ni umugabo usanga yirekuye wese niko nabyita iyo hatabaye muri umunyangamugayo bwawe ugiye kumukoresha ushobora kumukoresha ibintu bitabaho sibyo ukamba ibyo by'amaruswa bikaba byazamo n'ibiki nge sinjya mpakana ikintu ko kidahari kuko iyi kintu cyavuzwe ubwo niyo waba utagifite fagita ariko kiba gihari muri iyo sisiteme cyangwa kivuzwe n'undi kiba gihari yego ntabwo nshobora guhakana ko kidahari ahubwo icyo mba ntegereje ni ukuzabona n'uzatanga ubuhamya ati nge icyo kintu naracyatswe ndanagitanga hari abajya ngo bazakwa ngo bikarangira wenda baryumyeho ngo nebe nabigaragaza bitewe n'uko ngo ushaka gusanga kiri muri icyo kintu akoreka nkubwira uko ko wagenda uri nk'umukobwa cyangwa uri nk'umudamu ukavuga ngo natanze ruswa y'igitsina kugira ngo nyine muri ya filime wewe wabitinyuka ukabivuga icyambere komenti za mbere wabona igitsina gusa n'amafaranga ari n'abari mu mafaranga ngenda avuga kuri icyo gukora icyo buriya amafaranga wayatanze wavuze ngo natanze amafaranga nyine hari n'uwakubwira ati n'ubujije bwawe nyine neza wayatanze utarakira ngo bigende bi ngende kuvuga nyine ikintu waba waratanze ko kidafitiye nyine icyo income ako kanya wowe watinyukanye ukavuga ngo natanze ngo ruswa y'igitsina ngo kugira ngo nemerwe gukina noneho komenti wabona nizo zagutesha umutwe kurushwa kubigumana none nari mbona yuko bayagura ikivuga yuko ngo ibiganiro ngo bishobora kuba byatuma umuntu ngo aza ngo akavuga yuko ngo yarongowe ngo yagize ute nabyo ko babyamaganye biriya byo rero biriya byo ngiye mbishinja abakoresha ibiganiro abatuma wowe ujya imbere ya kamera ukavuga yego ahubwo mwe mbishobora kuba mwe mudere bari abantu ntibazagaruka bizasanga bigarutse kuri mwebwe mukoresha ibiganiro bwa ati ni mwe mutudirectinga kuvuga ibi bintu ni content ariko rero hari ikindi kintu mwana kijya kimpabya sinzi niba mwebwe na mukoresha ibiganiro mutajya mubona ko biriya bintu mu minsi iri imbere bizagaruka abo bantu mwana uzi kujya imbere ya kamera ukavuga ngo ngiye naryamanye n'abagabo batanu ngo bampe 500,000 mwana uguzi ko haba hari igihe kizagera ukifuza ko ibyo bintu bisibwa ukabibura hari ikiganiro ejo bundi nabonye ahantu kuri cyo nashatse kuvuga hari umukobwa avuga ngo ngiye ngo nahaye abatipe batatu ibyo biroroshye ahubwo hari izindi kontenti njya mbona nabibonye we umutipe twayaka mwana umubeba asa agafungura amabere ngo namwona akazajya amubwira ngo ngaho ngo koraho ngo wumve ukuntu bimeze bro icyo zaba cyo sha ntago ubuze imbere ukuntu bizagenda ariko sindi wumva ngo uvuga ko hari umuntu bafatiye ku ngufu kuri kamera
nyine nawe ntega nibishoboka rega nabo bafata bafata cyemba muna byana bwo ngo nyari nge nyeka ko bakatinze bakabanza bakabikora kagaruka reka da ni direction yanyu mwe mukoresha ibiganiro muri abahanga mwe muri abahanga kuko ari cyubwira umuntu ati tugiye gutwika wabwa gutwika bakirekura atazi ko ibyo bintu wari kumufata ari ibintu bitazava kuri YouTube ibaze noneho ko turi mu gihe mu myaka wenda tubwe nk'icumi imbere wowe ushobora kubura umuntu wa danje ubugeze ku rwego rwa danje wenda amahirwe wenda ahindutse ukahita uba umuntu wa danje ukifuza gusubira inyuma ngo bya bintu babisibe noneho hasigaye araje ikintu byoroshye umuntu agenda katakana mu kiganiro ashaka akagasharinga ako kantu gasanga katwe noneho gasaka ari mu telefone y'abantu mwese mu yatunze wajye ucana ati do dore wa muntu ngara ryamanya n'abakobwa 10 yego gasanga cyo kintu bakuziho eh nicyo kintu uzwiyo kurusha ibyiza uri urakora cyangwa urugeze aho kanya hari ibindi biri kukugonga gero mbirambibona mu myaka iri imbere ko bizagonga abantu benshi bya danje iyi minsi yari kwiyongera ikintu cyitwa ibyaha bikorerwa ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se kuri social media yego wowe umva ko ibyaha bijyanye no gutukana cyangwa se biri muri ibyo byose bishobora kuba ari ibintu byahanwa n'amategeko none ku bantu bakurikira cyane yangiye twa hafaho nibyo bintu nkunda kurwanya cyane reka njye nkubwira impamvu ibyo ntajya mbyaminiye nubwo bavuga ngo hari igihe sometimes abantu baba bakinnye deal kugira ngo bitwikire bifunganira niba kwifunganira none kuki batabikora nabo ubwabo ngo bibagume hagati yabo bose bakumva ko bagomba kubikora ariko bikajya no muri public kuko ngenda guhura urugero nk'uko njyankunda kubivuga uri umustar urazo wakinnye deal n'umuntu ngo mutukane cyangwa muvugane ibintu bibi hari abantu bakwirefera uwo mwana hari aba YouTube bashyashya bagiye kuza ni urugero rwabo ni aba mbere hari abandi bana bari hano hanze aho uravuga ati ngiye nkunda kanaka kuri ukuntu akora ibiganiro gutya na gutya naza akabona ukora ibyo bintu wiri gutukana cyangwa se uvuga ibintu by'indengakamere akabona nta muntu ubikubajije cyangwa ntigeze wumva statement igukorwa ivuga ati uyu muntu ajya kubibazwa kubera ibintu akora still nawe azahita avuga ati niba abona views 150,000 cyangwa 100,000 mu cyumweru aha niho bitwikira none azaza yigisha bibiliya kandi abona uri gutwika nabo nsigaye mbona n'abapasiteri nabo barakamije nyine nawe kabimenye abapasiteri harayenye ntabwo ujye ubabona se bari bavuga ngo mu ijuru muri mu kazi mu ijuru usara hazi uretse kuwumva bavuganye ngo ni imana ngo imweretse umugore mwiza reka nkubwize ukuri ngo imweretse ko azarongora umugore wa siyanga urabyemera ko biriya binyemeza ko imana ibaho ibaze ko imana iba ari nk'umuntu ikajya ibeshyerwa ibintu nka biriya byose yagerwa iha inyomoza abantu yajya ijya muri ribu Imana ibaye Imana kuko iba ari nk'umuntu yajya buri munsi uri complaining ariko umuntu ukumva umuntu ngo jyewe njya mbona no ibiganiro mukoranga umuntu ngo yavuze ngo azarongora umustari ngo papa azaba yaragira ngo muri showbiz mumuvuge arashaka umugaruka w'umunkuru urumva ariko nta kintu kizima ari gutanga ariko akiyorosa icyo kintu ngo ni umukozi w'Imana ibaze mwana ese ubundi ubuzizera ndureke nde mwana niba ujye ujya gusenga ujye gusengera he uwajya kumva kumurambwe ngo ngiye ngo nemera pasiteri runaka ejo nakora amabara ubwo uzahita umuvaho birakaze mwana imihanda yarahindutse kandi mwese nimwe mu bederegitive bazi imbere ya kamera ari abantu bazima bazi ngo baje gukora ibiganiro yagira ati mva umusa tugiye gutwika vuga ko uzarongora hariya kuru akaba arasaza agiye ibico zamuye amaguru ngo zamurongoze iki umukobwa utanga miliyoni irayivu muri imihanda mushaka ibihumbi bibiri ni wabibuze ariko imwe mwerekane hakonjya mbona nta muntu ese reka mubaze wenda we ko tuganira wowe imana yakweretse uwe mukobwa uzarongora wowe imana yakweretse uwe mukobwa uzarongora njyewe se wowe ntabwo uri umuhungu ufite ubushobozi bwo kubonana n'imana njyewe bo bavuga ko banabonana nawe cyangwa irababwira gusa bo babonana nayo se bango ngo barabonana mu nzozi ubwo rero babavuguruje bira kuko birivuga ko nta muntu ujya ubonana n'imana yibonanye nayo yahita apfa none ubwo niyo akiri muzima se n'imana yabo cyane bayari sha mwana aba ari gutwika bariye ese kuba akazi karabuze uyu munsi bivuga yuko umuntu wese ashobora kuba yakwijandika kujya gukora umurimo w'Imana muri buno buryo abantu benshi barimo kubikoramo oya ahubwo njye mbona ariyo nzira bo bafata bacamo kugira ngo babashe kuvugwa kuko none zaravuga ko ari umuyede aravuga ko ari umufundi se biri buze kugorana kuko abantu benshi bakunda ibintu biba bikavaringa imitima ajya abantu niko navugara abantu bakunda guhumurizwa sorry guhumurizwa noneho kumva ko umuntu ari pasiteri akaza avugiramo ibindi bintu ariko yitwaje ubupasiteri bwe hariho nabonye mwana kandi namwe mwirwa mu hostinga mwana muvuze cyane muri profete ariko hari igenya mbona avuga nk'ijambo ariko nka ari kunywera kane we mu nzu oya Joshua se eh ari kunywera ese ko yavuze yuko ngo amafaranga afite amwemera kuba yakwinywera ngo kunywa inzoga atari icyaha wowe ushingira ku cyusha kumubuza ku icyo ashaka kunywa ubwo handi ya pasteur mutubwire ntabwo kunywa inzoga ari icyaha namwe ni mu bikomfi ikiri cyo gukoresheje iguriye
ibivuga ngo kwinywa none se ni kimwe no kwinywa wihishe umeze nkurimo kwinywa nk'umwo yibye se bimwe nababwiraga se ngo murashukana none nkaye magambo uri kuvuga we yumva yatwitse kandi still we yayobye umwizoga niba atari nabibi ariko nagara none se ko hari umurongo muri bibi uvuga ngo ngo kubwa inda yawe mbi yakunaniye ni kubwa inda yakubonaniye nyine nyine somaho none se cyungwa nyine buryo ukanwa nyiruka ubwo profete bandiro nimureke kwishi ari bamunwa karo ni mukanwa ubwo rero byavuga ngo yakanyweye kandi afite titre nk'iyanyu ubwo rero bivuga ngo rero ntiba koko bibiri ivuga yuko ngo no gusambana ari cyane umva ko nyine ubwo aramutse anwe inzoga zikamutuma agomba gukora icyo gikorwa cy'ubusambanye numva ubwo nabyo nacyacya bakirimo ibyo niwe uri kwivuganya nabyo nzi ubwo muzabaze profete simukora simujya mu bakoresha kwako niba numva yanabisobanura cyane kundusha ibya biso bigaruka kenshi bivuga yuko ngo bateye abakobwa ngo inda ngo bikarangira ngo babihakanye ngo bikarangira batari kubafasha nge numva nyine ubwo bita kwishye ariko ora yateye umuntu inda ntubyemere ko ayimuteye iyo bibaye byiza biva muri side yo kujya muri showbiz bikajya no mu buryo bw'ubuyobozi bakareba koko niba uwo mwana uri guhakana ari uwawe amategeko y'ubwana none ahita arengera umwana ntabwo bikiri ibyawe kubihakana gusa ndumva iyo gisobanuro kuko rega buri muntu wese afite uburenganzira bwo guhakana ikintu no kucyemera kuko aba ari uburenganzira bwe bati ngiye ibintu sinabikoze ariko mu gihe uwo bihakana hari ubundi buryo byagaragaramo ari byo noneho hakagirira n'ibyo byose uvuze gutyo bikubitana n'itangazo cyangwa se ibaruwa nabonye uwitwa Diane wabyaranye n'uwitwa Bruce Melody yamwandikiye amubwira yuko nadashyira mu bikorwa ibyo bavuganye cyangwa se ibyo bagiye bemeranywaho azamujyana mu nkiko n'ibaruwa yitwa ngo Mr. Itayiwacu Bruce yanditswe kuwa 22 z'ukwa kane umwaka wa 2024 ikaba yarahawe Nuza Studio cyangwa se Lebo ya 155 AM Management ikaba yaranikiye i Kigali Rwanda itangira ivuga ati impamvu kubasaba gukemura ibibazo by'indezo y'umwana Itayiwacu Keza Blessing wone umwana yabyaranye na Diane Bruce Melody afite ni izina rya Bruce Melody yitwa Itayiwacu Keza Blessing igakomeza igira ati nge ngo nejejwe no kubandikira ibaruwa mu mwanya no mu nyungu za Itayiwacu Keza Blessing mubereye umubyeyi papa akaba ahagarariwe na nyina Agasaro Diane uyu mwana akaba yaravutse ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2015 ubwo abazi kubara neza barumva imyaka 9 umwana imyaka afite imyaka 9 nyuma y'ibiganiro mwagiye mugirana mu bihe bitandukanye na Agasaro Diane wananiwe kuzuza inshingano za kibyeyi zo gutanga indezo ku mwana Itayiwacu Keza Blessing kugeza ubu nyina uwo mwana niwe wirya akimara ino baruwa hari ukuntu itagaragara neza ndaza gusaba kugira ngo shadaze kuza kwishyiramo wirya akimara kugira ngo umwana abone ibimutunga imyambaro amafaranga y'ishuri ndetse no kwivuza tukaba rero tugusaba kubahiriza inshingano zawe mu bwumvikane mu buryo bwihuse bitaba ibyo tukiyambaza inzira y'ubutabera kandi mukaba muzirengera ikiguzi cyose bizatwara kugira ngo ubutabera butangwe ushaka kurekera aho ngaho tubashimiye ko mugiye gukemura iki kibazo mu maguru mashya mugira amahoro kubwa Itayiwacu Keza Blessing uhagarariwe na Agasaro Diane uyu mwavuka wabishyizeho cyangwa se ukizo sinyatira akaba yitwa Turahirwa Theogene urabyumva gute ku mboni yawe bareka rero nkubwire rero ngo ikirego cy'uyu mukobwa wabyanye na Bruce bivuga ko yabyanye na Bruce Melody cyahinduye isura mbere byafashe indi ntero umva nyine impamvu ngo byahinduye isura mbere yajyaga avugwa muri showbiz hagati Bruce Melody n'umwe babyaranye
none urumva bakigoretse no uyu munsi cyaje ari nka hari umwana none uje kuregera indezo kuko mbere kuvuga ngo ahagarariwe na Gasaro Gasaro ari wenyine Gasaro ni wenyine bivuga ngo umwana waje ameze nka hari none waje mu nshingano zo kwaka indezo kuri papa we wamubyari kutagira ikintu amufasha aho rero ikintu bitabisobanura niki none iyo renoze susomye ije kurangira ivuga ngo nutabishyira mu nshingano nk'umubyeyi hazitabazwa izindi mbaraga kuvuga ngo rero ubu ngubaho dosiye igeze nge ndumva bisa nkaho bisa bitanga konkrizie irangiye niba koko Bruce Melody mu myaka 9 umwana amaze avutse ataramufasha na rimwe nkuko yabivuze ati mama we niwe wirya kimara kandi koko nibyo umubyeyi aba yavunitse ariko nyene Bruce Melody mama batamufasha wende shobora kuba bizika ataruwe mujyundi wakibyemeza karuwe noneho basoja oya none abaye ataruwe haba harabayeho wenda irindi suzuma cyangwa se abakoresha ubundi buryo akakanya rero ariko Bruce Melody ntabwo yigeze avuga ko umwana atamwemera cyangwa se ataruwe none niba abaye ari wese kuki yabatamufasha cyangwa amufasha bice bidahwanye nibyo bakeneye ariko rero nawe tujye tugaruka ku mpande byose turebe kuri kote zose yego naje gusanga bano bagore cyangwa se bano bakobwa benshi bitwa ko baterwa inda wenda zitateganyijwe kanzite gutyo hari igihe ashobora kwirara cyangwa se akumva yuko niba umugabo azi neza ko ari umusore cyangwa afite amafaranga abagomba nyine kumeza amafaranga menshi ariko reka mbanze nkagusubizeho uza kwimbwira nk'umubyeyi na yes ndabereza mbanze nkubwire be yego ako kantu ubunyujije nese n'ufite umwana wawe reka mbanze mbigenzere kuri systeme ye Star wari uvuze yego abantu benshi muri iyi industry ya showbiz nuko mutaragira izina rinini ngarigere ngirya Bruce Melody ariko mwese ayo makese mwahura nayo nawe niyo wabikwepa ushobora gusanga bizakugonga mu gihe kizaza ati kubera iki ni ukuvuga ngo hano hanze hari abantu benshi bagenda babahereza bakanga kwirwa babinjirira cyane kuko bavuga ati n'ubundi ntacyo ninjyaho nta kintu uyu muntu nawe afite ariko ejo nugaturitse ukamera neza wa muntu mwabyaranye ndanahamya ntanashidikanya nka 60% nk'uyu nguyu Gasaro mama w'uyu mwana ashobora kuba atari wazamuye dosiye ahubwo hari abantu batakuha mwavoka uretse si nyine nibyo nkubwira ashobora guca abantu ku ruhande bakavuga ati uyu muniga kugira ngo tumuzengereze dusubire ko handi byatangiriye nanone kuri wa mumama bakavuga ngo atari kuyu muntu umutanze ikirego nanone gucya na gutya ukaka indezo bikaba na ngombwa ko bigenda gucya na gutya ukongera ukamwatsaho umuriro ayo mafaranga bazayagwa kubera iki afite rebo nziza ifite ibiceri bariho barayigamba ari muri amerika ari kurya ubuzima rebo niye nayo kubwe yasinye muri ndavuga nyine ngo ari muri rebo nziza ari muri amerika ari kurya ubuzima ameze neza ati nawe ahantu ushatse warewe ko umwana wamera neza urumva none nawe ashaka kujyana nayo muri amerika kandi tuzi neza ko Bruce Melody nanone n'umugore n'uyu munsi babana babyaranye batarakora ubukwe nago kurubuka ari umushinga mwana mujye mumbabarira reka ako turaza kugarukaho tubaza kugarukaho ko karubuka reka twibwire kuko twe turi ako twe turaza kuba tukagarukaho ni ukuvuga ngo niba bo bafashe systeme bahindura wa mwana baravuga tuno reka tumujyane nk'ahari we n'uwo mutego mama we byaranze ndabyiswe ko bagiye bamwanariza mu byo butandukanye bahuye ari chapu chapu imwe nyine by'abantu birangira ibyo noneho bazanye wa mwana none bari kuvuga bati umwana ari kuburana na se ye nutemera gutanga indezo turabinyuza none mu bundi buryo ubwo buryo nibwo bakagombye kubicamo mbere Bruce Melody mbese umwana bamuzanye n'umwavoka bamwitiriye itayi wacu first of all abandi bamuha izina rya se niba koko iryo zina rya se ari irye urumva uwo mwana ari uwe nibanyure mu nzira za nyazo umwana babone ko ari uwiwe hanyuma bane bamara kubona ko ari uwiwe none ubu bahita irete ubundi yakagombye kuza baraciye muri ya procedure byararangiye asubwo ati nutayatanga akantu ushaka kugira ngo wibeze ho gato naguciye mu ijambo ku buryo umubyeyi yabyara umwana akamwita ke itayi wacu keza blessing akarinda akigira imyaka 9 kandi umwana bamaze kugira mwiranga mimerere nawe ari kuri gashoza nambara oya izindi wari vuga wari tsindagiye urumva uri kuri sigiriza ngaho ukomeza ubu uyu munsi akarimo kumubeshyera inda y'umwana umaze kugira imyaka 9 none si igihe cyose byavugiye bwo ntabwo umwana yari ahari imana erega njye nakubwiye ngo ushobora no gusanga hari uburyo ki amufasha ku ruhande rwawe nawe ntabwo ngiye ku ruhande rwawe wenda cyane wenda ngo ndubogamireho cyane kubera ko no ku makuru yagiye avugwa cyane ngo byavugwaga yuko uriya mukobwa kenshi ngo yabaga yibereye Nyamirambo mukabona nashatse kuvuga ni ibintu byagiye bivugwa bavuga yuko ashobora kuba barahuriye Nyamirambo muri ako kabari ibihunga mana hari n'undi muntu kuri YouTube wabivuze ntabwo nibuka neza ni mu kihe kiganiro ariko yavuze ko kandi ko kabatemberaga Nyamirambo baramuzi neza Diane baramuzi pe ntabwo ariko buriya igitsina gore cyangwa se abadamu baturusha sisiteme imwe y'ikintu ntabwo yaberwa umuntu babyaranye ntabwo yaberwa umuntu babyaranye yego
urumva kabone niyo bari mu bastar ijana ashaka kumenya ninde neza babyaranye ahubwo wowe cyangwa se ubabyaranye niba wenda avuga ati ni Bruce Melody akaba atabyemera ashaka kuba atari proud yo kumva ko babyaranye cyangwa se akaba namufasha ariko mu buryo amufashamo bitari officiel ku buryo avuga ati najya kundega nzahita ngaragaza ko umufasha ahubwo abo bantu bamutemo bari kumumoteba kumubwira ati we murege baguhi ibicere bari abantu bafite ibicere ariko ko Bruce Melody afite ibicere impamvu navuze ngo abantu bari muri imihanda badafite ibicere ni muhumure namwe amakese yanyu ariye bazayubura reka hari giye muzamara gufatisha bona ahita azavuga ati umwana kaza umwana bakamuzana n'umwavuka icyo none se nge mbavuge ko arabo navuga se akavuze nawe ufite akana igihe ariko se giye mfite umwana ndabyemera nge nagorega nabihunga yego urumva ahubwo ikibazo nuko nigafatwa ejo kamara gukora ibigano bimeze neza harundu zara ati nanjye cyangwa akabone kudi umuntu nyina gahita avuga ati toka umwana ntagari uwo ahubwo afite se ngana ko kano ko nagomba cyane gukumva mbabara tubiye ibaze nk'ibyo bintu bibaye kano ntago ngakunda simba cyane ari umugore jondi twaganiriye ni ikiganiro twagiranye icyo cyo umugabo bava akagera itahamuka umva se nkubwira arambira ati rore ka mubwiza kuri muhire ati uyu mwana afite base batatu atari ko senyawe vugira ngo senyawe yajya yitwa imbere abandi yambwiye izina ariko urumundi hari ngo nyinshi zibaye gukora ati niwe wishyura inzu ngewe reka ngo ubuhamya ngewe nzi hari umuntu wanjye sinamuvuga izina ni inshuti yawe ati abandi ati nyine nawe ni banuza nyine ni banuza ni banuza baze bakikomereza bakigendera hano hari abantu benshi barerera azama yobozo mu mihanda hanga mutabizi ugasanga umugore wa cyangwa umuntu mukunda bamukozemo akazi ariko umwana araza muramurerana akota bizikare kandi uwo munyeko nta kintu yifitiye ugatunga umugore shazi nyine azise w'umwana wo kamuvunikira ukagura bidugagura pampa byose sasa ukavunika ejo gatabo gati toka kure wakebwaho ati umwana si nuwawe icyo ntsije narabwiye nga amadosiye azagenda wakora iki uramutse ibyo bintu ibyo bintu tubira mu mukopine wa barakubeshye mutima utirira mu mwana wawe n'umugore ntago umutima waterera mu mutere story uterera mu mwana wa bro umwana wa uziko niyo bakubwiye ngo umwana wa wararwaye singosha da sinshuti yanjye bigeze kubwira ejo bone ngo umwana wanjye ngo akaboko kabyimbye kubyimba just kuba gusanga kari kubyimba ntambwana ibintu turimo tubireke mbanze njye mu rugo ntabwo nyine wakumva utuje kandi abi ni muteraga story ariko umukopine wawe cyangwa ibyo ni ibice muteraga story hari umujama wanjye n'inshuti yanjye yigeze gutera inda ariko buriya biragoye kuba umuhungu ku munsi wa mbere yatera inda umukobwa akabyemera ko yimuteye kwa kuri umukobwa bavuga ngo waneye inda umutima bita ubundi kubikubwira bwa mbere urabanza ugahakana uzabaza iyo umaze guhakana hashira nk'ukwezi akavuga ati ariko nanubu urabyemera ugatangira akavuga ariko se kuko nibyo njye ntera inda banza wumve warayiteye ku uburyo uri kubivuga mufite izera exura urazizi ndetse mvuga ko nabyara ariko njye ndabyara eh ok kenda byara urumva ngo dosiye yawe ntago iri muze zazamuka ubwo rekiri ikintu cyaje gukurikiraho umukobwa yakomeje kurera umwana umwana aravuka umukobwa yayirwanyeho wa mungu yarakomeje kwitsimbara ko atari byo yaramaje nyine kubiyakara nyine akomeza kuvuga ko anyira bishidikanyaho ono umukobwa aza kujya utata ariko nshaka kugira nkubaza niki kintu ushobora kuba twakora kugira ngo kigaragaze yuko uyu mwana ari uwawe umuhungu ati ikintu cyabona kimwe byasaba kujya kugira uta gupimisha DNA ariko bikubitana nuko ababikora cyangwa se iyo gihe abakoraga muri forensic laboratory ngo bace gumbi 150 ono ukibaza gutanga 150 ubwo ejo ugashobora gusanga umwana si uwawe nabyo abona ni ikibazo urumva habayeho iki rero bafashe wa mwana buriya ababyeyi baba baratubyaye hari ukuntu baba batuzi bafashe wa mwana bamushyira nde nyirakuru bamubwira ati nyirakuru akira turebere rwose uno mwana niba ari uwacu tutirira tujya mu bazungu ngo bisuzume ariko no mu biryo babikora umubyeyi yatereyeho wa mwana areba uturenge areba udutoki areba amatwi ahita abwira wa muhungu ati wa gicucu ati umwana ni uwawe ngo agatora ubwo ati umwana ni uwacu oya buriya ngo ariko sitakora mu biryogo eh wateye umukobwa wo mu biryogo ine ntago wayihakana mwana wanjye umwana uzi ngo uzana ngo bazana karakara kagahinja bakakazana bakagereza abamahara n'abakobwa
baramuhererekanya mu biganza iyo atari uwa baravuga ati vana amabere ya nyoka urumva ugahita ati jyanashe baravuga ati mureke tuzamwirerera buriya ngo ntibabaryoga bati oya yahise abwira ati tokakora wa gicucu umwana n'uwacu ntuzanye kuyakana umwana kwakubwongera amaze kundi imimenyetso buriya ngo uzikena ababyeyi bazi kureberaho umwana ko yaba ari afitanye isano n'umuhungu we n'urugero insina z'amatwi aha bora bahita ngo mu nsina z'amatwi ubundi barangwa umubyeyi ashobora gufata umwana akamureba hano no mu bworo bw'ibirenge akavuga ati fata umwana wake rworyo ati umwana ni uwawe atora hakana umwana wanjye atahubwo bamumpereze neza ashobora kumureba nzamwirerera ariko iyo muzungu akareba inyuma mu mugongo akareba mu nsina akareba avuga ati vana inshinza hangana bivuga ngo amatwi yubahwe rero Muntira ahubwo izo nsina z'amatwi nizo nashatse yitwa insina z'amatwi byagenzwe akandi kabazo k'amatsiko ese birakwiye kuba umukobwa mushobora kuba mwarabyaranye bitunguranye ugomba no kumushyira mu rugo oya ibyo ntabwo ari ngombwa kuko ibyo ngibyo ni kuko abakobwa bibwira yuko ngo niba mubyaranye ngo bagomba kugutegereza ngo mukazagira ute mugakora ubukwe ngo ukinge umukabana kubana ni ubundi gukundana no kuryamana n'ibyo byanyu by'abasore iyo ni faze ya mbere faze ya kabiri yo kwitwa kubana n'umuntu ni ibintu mwumvikanaho mwembi mukaba mubishaka apana kugira ngo ngende abana nawe ku ngufu cyangwa nawe ubananye ku ngufu urumva kuko habayeho kuvuga ngo bigiye kubaho ku ngufu ibintu bitesha umutwe kubera ko ntushobora kubana n'umuntu utamwishimiye noneho abantu bazi no kubigaragaza cyane burya abagabo urihangano iyo ubanye n'umukobwa utamukunda ukagepfundereza bigukoraho ariko umukobwa mutakunda utagukunda ntabwo mwabana kabiri mwana araguteresaho ku giti cyawe ugahagura ukiruhuka ukagenda ugahunga ntabwo ari itegeko mana ntuzabane ngena nawe bikubwiza ukuri ntuzabane n'umugabo cyangwa ubane n'umugore ngo ni ukubera ko mwabyaranye niba wumva utamwiyumvamo mufate inshingano z'umwana mu murere ariko ntuzavuge ngo kuko ngo nakoze ibara ngo nabyaranye n'umuntu ngo ngiye guhita mfata inshingano zo kumurera nani ngo zo kumushaka tugana ku musozo ni irihe nihe nama wagira abahungu cyangwa se abantu bakobwa bumva ko inshingano zose bagomba gukora ibintu bishimye ariko nyuma inshingano bakazirekera bamwe muri bo nyine ubwo mwamwabye nawe nyine gifata basi ko biryo habiryana gifata uruhande byaje binababihira noneho mujye mucunga rero nawe muryamana nawe basi unavuga ati niyo twanabyarana twataranakundanaga cyane ariko ndi proud y'umwana reka gukoresha agakingeze ngo ntabwo bishyigezwe nyine nimwe mubizi kuko waga kugakoresha ndako ingaruka zikuze usumune gabagiye kujya kanacika ariko kango kanacika urebye nawe ufite ubwo uri kalibre uri kuri kalibre ya kangahe wahisha gusanga gakoresha na cyangwa se wakagize akaboro gakoze ku buryo kugira ngo uzayigire kare kuri nk'umusazi aya ari igihe gacika bite nuko ushobora no kuri gukoreshanya n'ingufu cyose zari ingufu z'umurengera ni yare yaresha sawa muzajya mukuramo yare yare nyine ariko icyo nababwira kino ngiye basubiriremo turiho turabacunga namwe amazina yanyu ari kugenda azamuka n'amacano yanyu ari kugenda atumbagira uko byagenda kose nimufatisha amadosiye yanyu tuzaza kuyanariza tuzayanariza hari umukobwa uzavuga ati kanaka we muhire nawe mindezi ntagira avuge ntawe bitabira nuko ibiceri bitaraza neza nakundi reka ngushimire wakoze kutuganiriza sha nawe wakoze cyane musaza thank you